Wanjye. Udukumi duto njya nkubona nawe udukunda. Noneho reka mpere ku Mutanzaniya yaravuze ngo "Kuangalia mwanamke ni kusafisha macho." Iyo ureba umugore uba woza amaso yawe. Noneho rero, noneho turetse n'ibyo byo koza amaso, iyo mfite akana gato kawe kanyegereye gafite rukuruzi, buriya uba unyongerera iminsi yo kuramba. Ariko ubu ni ukuvuga ngo abantu bakuze iyo bashatse abantu batoya nta kibazo, ni byiza. Unyongerera iminsi yo kuramba kubera yuko niba maranye n'umugore wanjye Nyiraneza imyaka 20, aba yarabaye mushiki wanjye. Ni ukuvuga ngo niba turyamye mu buriri, cya kibero cye kiba ari igisanzwe kuko kimaranye imyaka 20. Ariko noneho ngize amahirwe nkahura n'akana nkawe kakampfumbata, nkahura na twa tubere duhagaze rwose, iminsi yanjye yo kuramba iriyongera, nkanjye muzehe Viateur. Oh, Viateur. Ibyo ari byose nanjye ninsaza nzi ubwo se nko ku bagore natwe nuko bemeze tubishakira abasore. Niyo mpamvu habaho ibintu bibiri, sugar mummy na sugar daddy. Buriya sugar mummy nawe aba akeneye ka kana kakiri gato, kagifite udutoki tunyerera, kagifite akabero kakinyerera, gafite akarenge kanyerera, kadafite urugabo rufite ibirenge byazanye imyate. Ah, no, ndabyumva. Yewe, urakoze Viateur, ugiriye inama. Iyo urakoze. Nawe rero nihagira igisaza nkanjye, jya ucyongerera iminsi yo kuramba. Noneho nawe igihe uzasazira, Uzashaka ku gasore. agasore nawe kakajya kakorohereza mu mubiri wawe. Urakoze cyane.